Hello, chéri. Eh? Bite? Ni sawa. Watashye? Neza, ngeze hafi no mu rugo. Wazanye umwana? Eh. Yariye se? Ararya ikwate. Ii, nasize ndetse. Ararya mu rugo ntakira. Eh, none yakoze homework? Ntabwo turagera mu rugo. Eh, nagera mu rugo akore homework, ndibuze kuza. Noneho uraza utinze. Eh, ndatindaho bukeye. Oya, niba utoto wavuga ntabwo ari we. Nakumenya ugitangira ko uzi ko uravuga ijwi. Meze ute? Eh, oya, ntabwo turarangiza. Akso yaryamye? Eh? Nyasa sinje muvugana. Sinje muvugana. Ninde? Ayiwa! Baramvumbuye. Abagabo barakaze. Nta mpamvu utegereje. Hari umunsi twari dufoshwe. Kuko nimba waraje kugenda. Nuko aribyo waza wikeka. Oya. Oya, ariko Kuko uzibuka? Eh, ndabyibutse. Yarakure kandi twari kumwe. Hari igihe twari dushoreranye, oya, mbere utarati yawe. Hari igihe twajanye dukurikirana dushoreranye gutya. Akandeba, akaguhindukirana, akandeba, akakureba, agahindukirana akandeba. Ashobora kuba yaramenye ko turi impanga. Yakunda polisi, yari yandaburije, aranyitegereza, akampindukirana, agahindukirana iwacu, akampindukirana, ariko aza gutora ko turi impanga. Muraho, muraho bakunzi ba Ndagano TV Show, turabashuje cyane mwese aho muherereye hirya no hino ku migabane y'isi, abari muri Amerika, abari i Burundi, abari muri Canada, abari mu Rwanda, abari muri Kenya, turabashuje mwese cyane, turabakunda. Mukomeje kutwereka urukundo, natwe turabakunda cyane. Muri abantu beza, muri abakunzi beza, muri abakasitoma beza. Custom. Rero uyu munsi tugarutse mu yindi sura nshyashya. Muri kubona ko ndi kumwe na ba mama b'impanga, mumaze kubamenyera, ndagira ngo si ngombwa kongera kubibwira, ariko wenda reka twibwirane ko hari abantu bashasha baje batatuzi. Njyewe amazina yanjye ni Nyambo Jori. Nanjye ni Bukuru Alice. Nanjye ni Toto Esperance. Murakoze cyane. Dukomeje gushimira abantu badukoreye subscribe, tubwira n'abatarayikora kugira ngo mukomeze mutujoininge, kugira ngo tubane, tujye tubana kuri Ndagano TV Show, umuryango waguke, mukomeze mubane natwe, ntimuzatugirane irungu nk'uko twabibasezeranyije. Cyane rwose. Rero n'abatarabikora, musharinge, mulayikinge, amakomenti arakenewe kandi tuba tuyabona amakomenti yanyu, aranadushimisha cyane, turayasoma pe, yose turayasoma kandi biza bidushimisha cyane. Abantu mutubwira ngo kuraje, turabakunda, muri beza, muraberewe. Muraberewe, amakomenti menshi meza. Ni ukuri muri ab'agaciro, turabashimiye cyane. Uyu munsi rero nk'uko nabibabwiye, tugarutse bidasanzwe. Ndagira ngo mwagiye mubona izi mpanga zacu bababwira ubuzima babayemo, ukuntu bakuze, mwagiye mubibona, ariko hari utuntu twagiye dusigara. Noneho uyu munsi ntabwo aribyo turi bwibandeho cyane. Uyu munsi dushaka ko bakorera abagabo babo agacalenje, tukareba koko nk'abantu babana umunsi ku wundi. Turebe ko batumenya. Turebe ko babamenya. Turebe ko buri umuntu amenya Bukuru umugore we. arahamagara umugabo wa Butoto kandi akoresheje telefone ya Butoto, na Butoto arahamagara nimero y'umugabo wa Bukuru akoresheje nimero ya Bukuru, twumve ko bazi kubatandukanya mu majwi. Ariko baratumenya. Uyu munsi turabafata. Usibye njyewe twakuranye, ni njyewe uzi kubatandukanya. Noneho ejo bundi mama nawe yaranyobewe. Aho. Yamuhamagara. Buto. Ayiwe, mama we, uko urabona ndi butoto. Erega mumaze igihe mutabana. Cyane. Bitangiye kwicanga nyine, atangiye kumva amajwi bimeze kimwe. Usibye njyewe nubwo mwuvuga ndi mu bitotsi bimeze gute, Aratubuze. sinshobora kubayoberwa, sinshobora kubayoberwa. Rero uyu munsi Ese ubundi uzi tumenya gute? Sinzi, ariko nyine nanjye mbere byaranyoberaga cyane ku majwi, ariko navuga ati aka noneho niko gasigaye bavugira kuri telefone, ngomba kubabwira abe nubwo muvuga ndi mu bitotsi, sinayoberwa ukuntu muvuga. Ariko abantu benshi nyine batabamenyereye bavuga ko bavuga kimwe, baseka kimwe. Nibyo, baseka kimwe pe. Nkanjye wakuranye nabo, hari ukuntu noneho bazaga bamavugirira rimwe, kwambwira ngo bari no gutekereza, ariko none bazaga ese mwazaga mwumva bimeze gute? Mwazaga mutekereza kimwe, ukamavuga nk'ikintu ikintu mbese kitari aho ngaho, ukamwumva bose ngo turi bose babivugiye rimwe, bikantangaza. Pe. Twavugaga ariko Akenshi zarashize. inshuro nyinshi, ahubwo none ni nk'aho ari uko mwatandukanye, Byashoboka. kubera ko Nuko umwe yagiye mu wiwe, twatandukanye. Undi akajya mu wiwe, tumubwira rimwe cyane. Ubu nyine bibaho gakeya, ariko bakiri abana bazaga bamavugira ibintu byinshi, bamara bakamaturikira rimwe kandi Bagaseka. bagaseka. Nimubwire, muzaga nk'iyo nyine mwatiburaga ijambo mukaritiburira rimwe mutaraganye, biba byagenze gute? Ndabizi, byarizanaga. Mwumvaga byikoze gusa. Twumvaga byikoze nyine. None se sinamugishaga inama wenda ngo ngiye kuvuga cyangwa ngo ngiye guseka? Iyo nabuze ikintu, nabonaga gusa no kera akaba yakivuze, ni ukuvuga mbese yani byarikoraga. Naho wowe, cyangwa wowe warakoperaga? Gukopera wagira ngo none ni nk'Imana wenda zibikora. Twavugiraga rimwe, twasekeraga rimwe, ndetse ahubwo ubu byarashize. Akenshi nk'iri iwacu, tukiri iwacu, twavugiraga ikintu cyose, twavugiraga rimwe. Buriya hari umuntu numvise avuga ngo abavurejimo, abantu b'abavurejimo nyine, impanga zihuje cyane nk'igitsina nyine, bakunze ngo hari n'igihe batekereza kimwe, aba ari nk'umuntu umwe. Birashoboka kabisa ko ubu ngubu nibwo mwatandukanye, nibwo mwabaye abantu babiri, ariko kera mwari umuntu. Ibintu Byatwaye abantu babiri. Gute? Ntabwo abantu babiri gute? Tubaye se babiri gute kandi? Oya, rwose, Gutandukana. hari utuntu mwazaga mukora twantangazaga. Noneho hari akandi gakoryo bakoze bari ku ishuri. Oya, sinarambika kubivuga, bize umwaka wose banyura ku mupaka bakoresha icyangombwa kimwe. Abantu banyuraho buri munsi batabizi, bakoresha ikarita imwe. Sinzi muri bo umwe wari wareyitaye. Ese ndabona warayitaye? Ni wewe. Ariko bakora azambonera mu bantu, azambonera. Azabika, ntazabika neza, nico zamenya kubika amazi, ukabika azaba ngo azabika hende, ni imbeba zakaza ziyabura ati karita. Turangije, turaje tugira ubwoba bwo kuvuga karita dereve, tugira ubwoba bwo kuvuga. Noneho tukaja ku ishuri, turavugana hagati: "Yewe, wataye ikarita." None tuba twambukira kuri iyi yanjye, turambuka umwaka urashira tugira ikarita imwe. Kandi twahishe agashanga. Shanga yari azi ngo buri muntu afite iyiwe. Noneho tukavuga ati: "Se Shanga, nitubwira Shanga ko ndayitaye?" Yari kubemerera. Shanga mbese yari mu karindwi n'abanyaka, yari umuntu urangamye byatari. Turanamushubuje cyane ahari Shanga yari arangamye. Ibintu by'ishuri yarazubahaga. Yarazubahaga. Nyine nta kundi yarangamaga. We. Yashakaga ngo ibintu by'ishuri Cyane. nyine Ubundi bigende umuntu neza. Uje umuntu uri kuri kumwe line. n'abana agomba Kumwe. kubashyiraho igitsure. Yadushiraho igitsure mwaba. Cyane cyane ku bintu bijyanye n'ishuri. Noneho Tuwagendaga, twajaga ku ishuri ntantuza uniform iyi ngiyi hano ngo ni ka tracksuit, twebwe iriya se byari iya siporo. Ya siporo. Akadukanira ngo mwashizemo ngo imyenda ya siporo muri bag. Yaradukaniraga byatari. Noneho turamuhisha nyine, kubera ko twari twagize ubwoba wenda nyine ngo aradukubita cyangwa yanga kutugurira indi. Turangije turavuganaga n'iwacu, tuzaba twambukira kuri iyi, ntibazotumenye nyine. Kubw'amahirwe nyine. Umwaka neza urashira. Muvuge nk'ukuntu mwabigenzaga nyine. Noneho ukuntu twabigenzaga, naragendaga nkambuka njyewe mbere, utoto agasigara nyine ku mupaka umwe tutavuze, abantu barabamenya. Ako bantu kera bawumenye. Bakajya kuduruka. Batari. hano, noneho nkagenda iwacu kagasigara hakurya, naje kambuka tugendaga ku ishuri, namara nkareba umuntu nyine inzi, kayimuheza, nkamubwira ngo: "Urabona uriya muntu uri hariya? Urabona uriya mukobwa uhagaze hariya wambaye Wambaye gutya na inifomo? gutya." Genda umumpere kano kantu. Yabaga ari hafi, babaga bari kurangiza. Yabaga ari kumbona, kuko n'igihe nayimuhaga Butoto yabaga ari kundeba. Noneho ngahita nyimuha, akagenda akayishira Butoto, Butoto nawe akamaza akabarambutse. Akarambutse. Ariko noneho no kugaruka, noneho nimba wowe wambutse akaba ari wowe ugenda kugaruka tuvuye ku ishuri, njye rero Ni Butoto akabanza. Nkabanza, noneho twarababushyanyaga kuko uwabanjije mu gitondo si Si ubanza ubanza agarutse. Yagarutse. Nimba bukuru abanjije mu gitondo, ngenda abanza ndagaruka mbanze saa 6, twagendaga Ariko hari tubacanga. umunsi umwe uwo ntavuze yaranyitegereje, hari umunsi twari dufashwe, kuko nimba waraje kugenda. Nuko aribyo waza wikeka. Oya. Oya, ariko Kuko uzibuka. Ndabyibutse. Yarakure kandi twari kumwe, hari igihe twari dushoreranye. Oya, mbere utarati yawe, hari igihe twajanye dukurikirana, dushoreranye gutya. Akandeba, akaguhindukirana akandeba, akakureba, agahindukirana akandeba. Ashobora kuba yaramenye ko turi impanga. Akunda polisi, yari yandaburije, aranyitegereza, akampindukirana, agahindukirana iwacu, akampindukirana, ariko aza gutora ko turi impanga. Ariko nyine bya bindi by'ikarita yakora bukwa. Nta makuru. Nta makuru kabisa, umwaka urashira neza neza. Ndabyibuka ko mwambukiye ku cyangwa ko umwaka ugashira kabisa. Ahubwo umwaka warashize, shanga abona kubimenya ko twambukira ku ikarita imwe, ari umigo. Ari umigo cyangwa ati Abana n'amabandi abana muzi. Mugize ububandi mukiri bato. Shanga nta makuru bamenye, umwaka urashize twambukira ku ikarita, none bye bye, tugiye muri vacances Kigali, twambukiraga ku ikarita imwe. Shanga ari umigwa, ariko ati: "Se mwabana mwe, ububandi mwabukuye Ku mupaka koko. Byari bitangaje, kandi wari umupaka wakaniraga. Kurukanira Byatari. kandi uteye ubwoba. Ariko nyine hirya nyine ni sinjyaga bakubwiye ngo uvuke kari impanga. Nanjye mpomba namaze njyenyine. Uza wenyine. Nza njyenyine, narahombye. None se mukiri ruguru, kandi mwavuyeyo nyine mutangiye kuba nk'udukumi ruguru, baza bigenza nyine, baba bari kureba ka gakobwa gatangiye kuba agakobwa, bakamatangira kuza kubumbura. Tubigeze baza kubabombora muri ruguru wenda ngo? Uko urabaza gute? Oya, icyo mpaye mbazi, iyo bazaga kukubombora wabwiraga uyu nguyu se, cyangwa byabaga ari ibanga ryawe, cyangwa nawe mbese mwarayishanyaga, cyangwa ibintu byose byabaga ari wazi? Ibintu byose byabaga ari wazi. Naramubwiraga. Ukamubwira ati: "Baje kuntwara." Bari baje kumbombora nijoro. Mwabaga muri kumwe? Oya, hari igihe yakundaga kuja kurara kwa kaka. Nje ngasigara mwacu. Noneho no kuvuga ngo tuwakazwa no kujya muri Kongo, bakazaza kombora, bagahamagara, bakampamagara mu nzu wenda ya muramukazi wanjye ya Denayi. Barampa nyine, hari ukuntu bampamagaraga nyine bampamagaraga mu nzu ya Demayi, n'abantu nkaza nkabwira Butoto. Batega bari bagiye kumbombora nijoro, bandese runaka na runaka kambasara wenda babona. Ariko nawe yazaga kumbwira ari uko avuyeyo. Yavuye kubona Ariko umuntu. mwigenda simubwire. Mwigenda ntambwira ko noneho yavaye, akaza agati: "Uzi iyo mvuye?" "Uvuye hese?" Kandi shega niryamiye nta makuru, ati: "Ndahushijwe," ati: "Ndahushijwe Bari kabisa." banteruye. Bari banjanye, taba bantu se ni bande? Kandi bari bagutwaye ubwo bacwawe, simbizi, ni umuhungu tumenye ngo ni, ati: "Sinzi rwose, ndabacitse." Abona akajuguma kamenyerwa, nkajya mama ndagera ngasanga abamama bajyamye, ngakubita urugi. Mama akavuga: "Niki cyabaye?" Ati: "Bukuri yarabomboze." Mama akamba ukajya Yarabona bituko, yagiraga bituko, Ariko mama yagiraga pressure ye, mama n'ubu aracyayigira, bakakubwira akantu kanayikanga, bakakubwira ati akaba ari ikanzu. Abantu benshi bibaho. Noneho nanjye baza kumbombora, nkabwira guwaje, ariko twavuganaga ari uko tuvuyeyo, sinamubwiraga ngo amperekeze, kubera kujya muri Kongo bagiraga hari Ariko hari umukobwa umunsi wazaga wari ugiye neza neza gutya, tuzawibuka, wari ugiye neza neza. Ndakubwira inyuma ya kamera. Oya, navuze. Oya, simpavuga, ariko wari ugiye neza, hari habuze gato nawibuka muri ya nzu bakomeje kuraramo. Uribuka? Reka. Wapi ndibuka inzira no kuraramo ko sinyibuka ngo nari ngiye he, se nari ngiye he? Uraza kwibuka kuko sinshaka kuvuga uwo muntu utabimenye, ariko ndi kwibuka neza neza neza. Turi kumwe? Nanje oya, mwari kumwe n'uwo muntu nyine ndashaka kuvuga. Urababona? Ndababona neza gutya nanje maso. Ntiwatesha? Ndangije mvuze induru ati mutabare, ndatabaza umuntu ntaheruka agiye kugenda. Yesu, yibuka pe. Ibyo muri Kongo nyine urumva ni ibya kera, umuntu ntabwo aba ari kwibuka bimwe na bimwe, ibindi umuntu akibagirwa. Data ntabwo wabyibuka byose. Umuntu ni kera, umuntu nyine aza agenda yibuka bike bike. Cyane. Noneho bya bindi warumbajije ukuntu nari kubumbukana itike ya Butoto, tukagira gutya. Tugiye i Kigali. Tugiye epfo. Umushasha. Ntabwo umushasha bakubitanye n'umutipe wanteretaga ati ni wowe mbonye bukuru we hano Cyangwa tuhareba. yari yamenye amakuru kugiye? Yari yamenye amakuru. Oya, nta makuru yari yamenye. Iwacu se nta telefone yahabaga ngo wenda ngo arampamagara ngo abimenye. Ariko hari ukuntu bazaga bavuga, bakavuga ngo banaka ngo Banaka baramanuka ngo hanze, baragenda ngo baramanuka. kuko baraja mu Nko mu Rwanda. gatanu bakavuga amakuru abantu bose cyangwa mu kazi rimwe. Zashoboka. Ashobora kuba yaramenye mu gatanu. Ukuntu ari Ukuntu umuzi, oya, ukuntu umuzi. Kaya mugabo, none se kuva cagihe naje bibiri niba ari n'umunani imba mpaye nshingiraga, wowe wari kuba warasigaye ushangashanga ngo na satiyeri. Washingira. Mba ndi gushingira, noneho nkagira hanjya tukamanuka n'iwacu tugiye epfo, naba ntaragera mu muhanda umwe ntavuze bakubitanye na saratiyeri. Ati niwe mbonye. Ati niwe mbonye. Natwe dukubitana naho umenye ko kwacu wakaza ugenda bakaguheza tike nyine, twabaga dufite itike, amafaranga nyine. Ariko nyine muyafite nyine ahantu mwambaye amakabutura mwayahishe Cyangwa mwambaye umufuka. Bakabasonera hano. Bakabasonera hano cyangwa mw'indani nyine mu mwikoti. Iyo yabaga ari ahantu hari safe Hari kabisa. safe kabisa. Ku buryo muhura n'abantu kuyabaka bikagora. Niba wari uyifite rero, mama arambwira ati aya mafaranga mwana wa Aho ingasi n'inyenzi. Aho ingasi n'inyenzi zitagera niwirangaraho muragendaga ntatike, kandi uzaza ucunga mugeze ku mupaka umenye ayo ukuramo, umenye n'ayo usigarana, kandi ntimwishwe n'inzara mujye. Nanjye ati sawa, si ugutekera ifaranga ye kandi nzi kuzibika kubi za faranga, ndazifashe ndazibitse, ntari kuzibika. Urugendo rurabaye, turasezeye mu muhana, turangije gusa, kandi abantu twari kumwe nibabibona barabyibuka. Turasezeye mu muhana, baraduherekeje, niko kukugeraga hahandi. Mugakubitana. Tukumera nyamuhungu ati ntiboroha ugenda ikitobo kubomboka kwa Musize he? Musize he? Musigiye nde? Ndakubombora ntaho tuharenga. Ese yewe urambombora uruki nangaga Butoto yamagira gutya aragenda aradusiga. Noneho ngira ikibazo n'ubundi niyo nari kumuheza ati ngo nsigare mbomboke, nari kuyuheza umuyaga. Iwe. Kandi njye nanagiye. Yamabasi. Njyewe naragiye imbere na wa mama ndashatse kuvuga twagiye, noneho aba barasigara basigaye inyuma bukeya. Njye nta makuru nari nzi ngo iwacu ngo ko baraza afite tike. Ai, ese ese? Oya, wari Ese bari kuja bari kugenda bari gusigara kuri imishasho, nuko gana mpora na wa muhungu yambwira ngo tugenda ndakubombora, niko yambwiye amazi ndajuguma naratitiye mwa bantu mwe. Ndavuga ati nukuri ko Imana wowe ukagira Imana yawe basi ngo umperekeze. Nyamara byari serious, nta bintu by'umucezo kuko nari ngiye. Kandi wakwanga bagaterura. Wakwanga bakanterura. Yaraga nuko yari wenyine, yari kuba babiri. Babe baramuteruye, cyakora nari kubamara. Ai, wari kubamara warenze. Kubamara nayo ngaruka noneho ntibari kunkira. Noneho ndavuga ati ni ukuri kose musaba imbabazi nawe ukagira Imana mfite amafaranga ya tike, none ubu kandi Butoto yagiye, none se ndagira gute, ndagira gute? Butoto se aragenda gute ari jewe ufite Itike turaba dukoze ibara noneho. Noneho turaba dukoze ibara, nuko ga ndabembereje ngira gutya mbona umuntu Aragiye. arandekuye. Abanaga kundekura ndagiye ga mfashe aba bansize ga. Uzi ko hafi amasaha 2 bari bagiye bansize, mbafataga mbabwira ukuntu Wari byari ugiye. byagenze nari ngiye. Ay, barumigwa baravuga ko twari tugusize uyu wacu nawe aheza mu yo gutangara kandi ari wari ufite tike. Nuko byagenze kabisa. Njye nta makuru nari namenye, nari imbere gusa nagiye n'urugenzo ga kuko ndaje epfo, nanishimiye gepfo ga. Wari ufite morale yo kuja epfo, morale yose utazi ko ugiye guhunda igiti. Njya kunda kureba na Tanganyika gatwagaza tuyumva gusa mu matwi. Aha tumva muri histoire. Tuyumva mu matwi. Kureba Uvira. Uvira, wavuga Uvira hafi mu Rusenda. Ngo haba za moto, ngo haba imihanda, ngo Oya ye, ngo y'itaka. uzigara, oya, ngo uzigara mu Rusenda ukarangiza i Burundi, ngo nibuviye ukarangiza amatara iwacu. Yanagendera muri iyo morale, ntiyaza amenyaga. Ntiyaza amenya ko yasize uwundi inyuma. Yanasize tike. Yanasize tike. Yari guhuruka n'amaguru. Yari kuguruka n'amaguru cyangwa Rero- bagenzi bacu bakamwishurira. Bakancangira. Nk'uko twaba tubibabwiye rero, aka kari agaciyemo, twagira ngo tubibutse utuntu tw'udukoryo bakoraga. Rero twaba tubabwiye ko tugiye gukora agachallenge gato, twumve koko niba n'abagabo babo bazi kubatandukanya, cyane cyane ku majwi. Kuko kubabona gutya gaho iyo barabazi, ariko reka twumve nimba n'amajwi yabo, kuko abantu batabizi neza bazavuga ko bafite amajwi asa. Reka dutangire na Bukuru. Ngaho hamagara telefone yawe uyihereze Butoto. Kanze ndebe WhatsApp nibinanirana ndahamagara amayinite asanzwe. Ari ku murongo. Ntabwo ari ku murongo. Ari ku murongo buretse. Kuri calling, kuri kwandika calling. Izigira gutya. Dutegereze turebe ko ari buyifate. Ni nk'aho atari ku murongo ariko. Uretse gato, wenda wasanga ari ku murongo. Reka mpamagaze amayinite asanzwe, sibyo? Muhamagare amayinite bisanzwe. Asanzwe. Hanyuma ndamubaza ntera Niba akabanga. Atangiye kubitubaza mama. Ntabwo kubitubaza, ariko nawe urasebye. Natwe ni wowe umenya uzo mubaza. Uramubaza ngo: "Se Jonathan yajya yakoze homework, tarasinzira?" Twumve ko ahita akuvumbura kuri Bukuru, ko utari Bukuru nako. Ndamwita. Kabuka. Chéri. Cyangwa tuzi ngo maze yishikure. Oya, nza ndimwita kabisa, arabizi nawe, ntari nziza mpamagara. Nanjye ndavuga ngo chéri. Cyane rwose. Sawa. Hello chéri. Eh? Bite? Ni sawa. Watashe? Neza, ngeze hafi no mu rugo. Wazanye umwana? Eh. Yariye se? Ararya ikwate. Ii, nasize ndetse. Aragize mu rugo ntakira. None yakoze homework? Ntabwo turagera mu rugo. Nagera mu rugo akore homework, ndibuze kuza. Noneho uraza utinze. Ndatindaho bukeya. Oya, ni butoto wavuga, ntabwo ari we. Nakumenya ugitangira ko uko uravuga ijwi pi pi pi. Nakoze. Kare ugitangira ntabwo. Uri uwa mbere kumbaza umugore wawe. Uri uwa mbere kabisa. Uri uwa mbere kabisa, tuguhaye amanota yose. Nakumvishije pe. Twari tukuvumbuye. Twaba tukuvumbuye rwose. Ushobora kumbesha. Urubavu rwanje naruyoberwa. Ariko noneho ndago ewe, niwe wa mbere kabisa, ndatsinzwe pe. Uri kuri live. Numva se. Uri kuri live ngo ubimenye. Uri kuri kamera, twari tugukorera agaprank ngo twumve ko batandukanye. Reka maje sinoroshye. Umuntu tumaranye imyaka 10. Yubwo rata, umuntu umara imyaka 10 se wamuyoberwa? Keretse ndi umusazi, imyaka 10 tumaranye urumva. Reka nze twumve kandi tumuhamagare. Reka za twumve uwacu ubwo nimba mvumbure kuko Kumbura barabizi. Yawe mumuhamagare nawe. Ntumubwire, nta makuru azi. Ariko njyewe nahise nkumva ugitangira kuvuga, gusa nari nakwihore. Uwawe gusa umumenya arata narako jijinganya. Baravuga ngo wanje ndamuzi, ngo n'abaranje. Kubimenya nibwo buzima arata. Tuzi indirimbo izivuga gutyo. Ibiyoberwa nari kumigwa. Yewe, namunkureho, munkureho kuri iyo pande yanyu mukate. Umugabo wawe akora kabisa, tumuhaye. Amanota yose. Kabisa. Aye, aragutoye. Reka nze twumve buto. Aramenye koko. Twumve kada. Kuga ngo nanijijishije ngo chéri. Ariko wari kushuka. Oya, waza ushukira, niyo mpamvu yakumvishije. Ahubwo wowe wari kwigana bukuru waza avuga yihuta, ahubwo wowe uze kurandaga, butoto azavuga arandaga. Akireka mpamagarire nanjye. Kurandaga. Noneho Arampitana, ndagowe mana we, kandi aramenye uze si umuntu. Oya. Ndakuvuga ngo wowe bukuru. Oya, uze kurandaga wamubwira nka butoto, nk'uko butoto avuga arandaga. Oya, uravuga ngo chéri, niko nza mwita. Aye wewe, aye aye, nta chéri uzi uvuga. Nuko nijye nza mvuga. Reka turebe ko ari bubi. Hello, hello, bite chéri? Meze ute? Oya, ntabwo turarangiza. Akso yaryamye. Eh? Nyasa sinje muvugana. Sinje muvugana. Ninde? Ayiwa! Baramvumbuye. Abagabo barakaze. Ni amambono. Mushireho gutya. Ese Hello? kuri kuva kuri ntuzi? Aracyari ku murongo. Kiriya kuri mobile. Umva, none se ubimenye gute ko atari butoto muvugana? Eh? Eh? Hello? Se bigenze gute? Iyi telefone yawe ifite password? Uretse turiya igene mwongeye kugira twongere duhamagare. Niko nka network afite. Buriya byagiyemo kweli. Oya, network irimo, dore kano niko gakanga kuja parallel. Ndi kukubwira. Wabimenye gute ko atari butoto muvugana? None se ndabayobewe? Aje mbega ngo uratwicira. Kuna nuko nobayobegwa. Ndabizi. Mubwira ngo se muzi ute njyewe? Gute se? None se butoto wamumenye gute? Eh? None se umenye ijwi rya butoto gute? Ubatandukanyiriza he? Ndayazi nyine. Ariko agitangira, ariko wari wumvise ari we. Eh? Agitangira- Ngitangira nkaho utari wamenye. Akata gusa nuruwa nkuko uyobegwa. Ndabizi. Ndabundi naza mpfa kwigaragaza. Ariko ndabizi ko Moyize azi ijwi ryanje. Arabizi. Yewe, twari tugukoreye agaprank gatoya ngo turebe ko umenye kudutandukanya, none uratuvumbuye. Yewe, muri abambere pe, mutwikiye umutuku iyo mwijijisha. Iyo wijijisha Iyo basi. mwijijisha mwembi n'agatore muratuvumbuye. Gatore nawe yamumenye. Yewe, kuko ubusa. Ngo ntabwo yayobegura urubavu rwe da. Ahubwo muri abahanga kabisa, tuba kuri isapu. Turabemeye. Turabemeye pe. Muratuzi kweri. Ah, ni hatari. Hatari kabisa, baradufasha. Ariko nyine byari kuba bitangaje kuvuga ngo umuntu mubana buri munsi akuyoberwe. Ako Ntabwo sinzi biba oya, byoroshye. kuko muri zo nari mbizi umugabo wa Toto, nari mbizi ko arabizi, kuko hari n'igihe nza nkoresha telefone ya butoto akamenya wowe buku, ariko sinari mwizeye ko ari Ahubwo nanjye, Fagera atari we ndabizi. Ahubwo ndatunguwe. Aragukosoye. Ariko wadushidikanya, niyo mpamvu yakutiye, ariko kumenya. Nuko wowe utitonze ngo wigane bakuru. Ngo witonde nyine, witonde, waza usa naho washukira ushukira, niyo mpamvu yakumenye. Nicyo kibazo ga rero, umuntu buriya nyine mutabana nyine tuvugana gusa bisanzwe nyine tuzamuramo. Mubaza ko bukura hari nabuze bukuru, hanyuma none mbere ko murana n'ibicombazi, buriya umuntu nyine mutavugana cyane nyine ngo tiwacangamuka. Oya, noneho uri kwigana n'uwundi muntu. Rero bakunzi bacu, ni uducerenge twari tugize ngo tubagezeho, turebe koko niba ba bagabo babo nabo bazi kubatandukanya. Hano mu muhano bazamavuga ngo bavuga kimwe, baseka kimwe, barasa, ariko nyine ku muntu ubazi neza gusa, icya mbere ntibagisa, basaga bakiri bato, no kuvuga bavuga bitandukanye, ariko nyine ku bantu batabazi bavuga ko bavuga kimwe. Rero. Dukomeje kubashimira ko mukomeje kubana natwe. Muri abantu beza b'ingenzi, mukomeze mudukandira abatarakanda, tafadhali. Kabisa, mudukandire subscribe. Subscribe kabisa irakenewe. Subscribe irakenewe, kandi murebe ikiganiro kirangire kugira ngo muduheshe amasaha. Dushaka kuba monetize, muzaba muguma mutubona ahangaha. Ariko kandi nimwe mutugire monetize. Cyane, nimwe aba customer. Nimwe ba customer bacu, turabihanangirije rero, turabasaba mujye muturebera ikiganiro cyacu Dushaka kirangire. monetize. Kandi Dushaka noneho ngo amasaha. na comment. Na like. Na like, byose mubikore. Kabisa. Ngaba mugize mugize neza. neza. Rero murakoze cyane, mukomeze mugubwe neza, naho ubutaha. Bye bye.